Bakunzi ba GASARO TV tubahaye ikaze aho muherereye mu mande zose z'isi mbasuza cyane abari mu Rwanda, East Africa n'abari muri diaspora. Ndabakunda cyane nkuko namwe mudahwema kutugaragariza urukundo umunsi ku wundi, ndetse murambashimira ngo comment zanyu nigenze. Nkuko rero muri inshuti zanjye n'ubundi nakubwira ngo wowe unkunda, kandi kubwira ngo niba koko ukunda Imana wajya kuri YouTube channel yitwa Olivier Big. Hariho indirimbo nziza cyane yitwa warakoze. Warakoze rero n'indirimbo irimo ubutumwa bwiza bw'Imana, kandi n'indirimbo itanga ihumure navuga ku mitima imenetse cyangwa se ishenjaguritse. Ndakubwiye ngo genda uyumve, wori mu bihe bitari byiza. Nzi neza ko uri buyumve nawe ukumva umutima wawe uratuje. Icyo nakubwira rero nuko wakanda subscribe ndetse ugatanga n'igitekerezo cyawe kuri iyi ndirimbo, uraba ukoze cyane ndetse ushyigikira. Hello. Oui, Keza bite? ni byiza. Meze neza. Ndi mu kiganiro, hari amakuru ashaka kukubaza. Ninde? Ni GASARO TV Sandra. Hari umuntu wari waje kuduha ikiganiro, ariko nje nago nkunda kumva uruhande rumwe. Niyo mpamvu mpamagara umuntu kugira ngo balansinge inkuru yanjye. We ari kutubwira ati mfite amakuru ko trainer na KEZA batandukanye. Ayo makuru yabariyo. Umuntu areka posting ibintu byose ashaka. Abakotsa b'amamemes atandukanye, umuntu posting ibyo ashaka. Ahubwo sindi kwibaza impamvu muri kwita cyane ku byo umuntu postinga. Cyeka ni hari ikindi enda mwabamo. Kuri Instagram ye ko yagusibye. Reka bamagare na the trainer. Nibyo ushaka. Nawe numve view ye nawe cyabivugaho. Hamagara. Njye uyu munsi ndafata impande eshatu. Kubera ko no makuru n'ubundi source ni kwa the trainer. Okay. Allo? Oui, the trainer amakuru. Ni meza. Meze neza. Okay, banyita Sandra, ndi ku GASARO TV. Agasaro? Hari amakuru nashaka kukubaza. Ngewe nkunda kubaza uruhande rw'umuntu aho kugira ngo twumve iby'abandi cyangwa twumve iby'abatumirwa bacu bari kutubwira. Ku bijyanye n'iki? Allo? Ku bijyanye na relationship yawe n'umuntu wita Terisk. Hari umutumirwa sinzi niba umuzi witwa Krizo. Ari kuvuga ati trainer na Terisk baratandukanye. Ndavuze ati rero ndi mu kiganiro, reka mamagare trainer nawe ayo makuru nyamwibarize ku giti cye aho kugira twumve iby'abantu. Ayo makuru yabariyo cyo ni ibihuha bya bindi by'abanyamakuru bavuga. Ko bari buze kugutuka bamwe ati kubera icyo usebeje de beni ni ishyari niki. Disari amakuru harabuze atashobora ko yafungisha umugabo bita Kristo. Ubundi ari amakuru tubwiza ukuri nibyo cyangwa se ni bya bindi abanyamakuru ushobora kwicara tu ukabona abantu batari gupostingana ukavuga uti reka nivugire inkuru tu ko bamaze gutandukana. Yagize ati trainer yagize ati inkundo zigira hasi hejuru, sibyo? Yego. Gutandukana mugasubirana. No byiza no musaba ari bibi. Yego. Ups and down, sibyo? Hasi hejuru. N'utubazo twinshi, sibyo? Kandi ngira ngo umuntu wese ukunda bibaho. Yego. Yes. Ati kandi ibyo simbyicuza. Atavuga ati sometimes we broke up and we back together. Aravuga ati rimwe na rimwe hari igihe dutandukana ubundi tugasubirana tukagarukana mu rukundo, sibyo? Ngira ngo abantu babizi bwa mbere baratandukanye. Yego. Barongera barasubirana. Ahita namwambika impeta. Ndetse anduva ari tariki 18 z'ukwa kane nibwo yamutereye ivi. Yego. Sibyo? Amwambika impeta. Your things because guys, go harder, do your things because those beautiful girls are going nowhere. Don't kill your vision, be wise. Ibingibi bishatse kuvuga ngo ati guys, ati basore mwebwe nimukore tu abakobwa mu magambo cy'abakobwa beza bahoraho tunaho bazanye. Mwe nimukoresha imbaraga zanyu, sibyo mukore amafaranga. Aba bakobwa beza nta hantu bazajya. Ibyo bintu rero njya kubitangaza rero nibyo nashingiyeho. Ko biteye ubwoba. Nibyo nashingiyeho. Hari akanumvishije kuko trainer yabari yahuje inzoga. Byaba ari byo? Umwe nabajije yambwiye ko kwa gatanu ubundi barwanye.
hari imirwano yabaye hagati yabo. nyakurwana se cyane da. Arambwira ati hari umuntu hari umuntu wigeze kwambika KEZA impeta bwa mbere ya Trina muri 2019. nimba akazi bari gukorana katari kugenda baragurisha bakakora ibindi. ya muri byamamare KEZA ntukababazwe n'abavuga kuko muri ntabwo mbabaye sweetheart. Ashana ukuri couple yabo nayo nabikundaga cyane. Knowless na Crema sibyo? Nawe nabo bazaho hafi. Sha bafite kapo nziza pe. Nukuri nanjye nayikundaga iriya couple yabo. Ariko nimba uwo mwanzuro rero bafashaho kugira ngo bikore muri media nabyo ni byiza. Nabyo byaba ari byiza. Byabafasha kubaka kuko bakomeje kujya muri media ni ikibazo. Ni hahandi nyine izo fight ziza. Hanyuma turamutse dusanze bakiri kumwe Krizo. Bakiri kumwe. Ko se posti za trainer sibyo? Ntago nazibasomeye. Wari wabona company ikugurisha imodoka yarangiza ikayiha akazi kakwinjiriza wigaramiye? Iyo ni Swatas. Ku masezerano ashobora kugera ku myaka 3, amafaranga mwumvikanye uyasanga kuri konti yawe buri kwezi, ukagaruza yo waguze imodoka ku nyungu ishobora kugera kuri 60%. Tunakodesha amamodoka harimo umushoferi cyangwa yonyine. Dusanga aho dukorera munsi ya gare yo mu mujyi downtown ku muhanda uva Statistique ugana hahoze gereza nkuru ya Kigali. Ku mbuga zacu @Swatas no kuri 0787 024 513. Swatas. Bakunzi ba GASARO TV tubahaye ikaze aho umerereye mu mande zose z'isi mbasuza cyane abari mu Rwanda, East Africa n'abari muri diaspora. Ndabakunda cyane uko namwe mudahwema kutugaragariza urukundo umunsi kundi. Comment zanyu ni ingenzi. Benshi muraza kwibaza ijwi ko ryahindutse, muraza kuryihanganira nuko rimeze nyine ryasaraye. Ariko navuga ngo umunsi kundi tuzajya tubagezaho amakuru nta kuryama. Ndabeshya Krizo. Meze cyane ku GASARO hejuru cyane. Umeze neza? Ya meze neza. Ndi gusuhuza abakunzi ba GASARO TV. Uraza kwiyegereza mikro kugira ngo uriya mupatro uri inyuma ze kumva. Ya okay. Okay, reka ntangire nsuhuza abakunzi ba GASARO TV. Aho muherereye hose, abari mu gihugu mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Ndabizi ko abafana ari benshi bakurikirana GASARO TV. Sibyo? Yes. Uze utanyanganishije ko narwaye ariko sha muri inshuti mbi. Nabikoze kare. Wabikoze kare. Mu gitondo uhamagara. Shara umutubuzi icyo akora. Ya akaba ari umunyamakuru. Channel yawe ujya urayivuga ariko tujye twipromoting. Yes, reka ntegereje ko byose ni wowe. Byose ni nge. Yes. Nguriyegeza mikro nka gutya nyifashe. Okay. Yeah. Nta kibazo. Channel yawe. Okay, nitwa ubusanzwe nditwa Krizo the Lion. Ni umunyamakuru wa 1K Hills Beauty. Yego. Ni YouTube channel ndetse ikaba na website yacu yitwa 1khillsbeauty.com. Twandika amakuru atandukanye. Yes. Hejuru cyane kabisa. Baze kukuremera. Cyane. Nibiki tumeze neza shauretse nyine aka grip. Ndabyumva mwihangane. Urabyumva nyine ewana. Naza kurangira umuti nzi kabisa bitabikira direct. Yego. Ariko utabari ukundangira wa wundi. Ushaka kuvuga uwo. Hari umuti nabanyenishura fofo densa. Yambwiye ngo ni umuti ewana sha. Navuze ati cyakoze uranarenze. Fofo densa. Hariya ye Dubai. Ni yogurt. Mane mukobwa aranarenze. Ni yaourt. Ndi kubibona ararenze uyu musista kabisa. Ararenze. Yambwiye ngo buryo uyu ni umuti. Uraza kugerageza se? Kare kadarengana pe. Aha ntago ari ibintu byanjye umusa. Kubera iki? Kare. Nyamara buriya. Birakunzwe. Aha. Agaha ni danje. Hanyuma wari umeze neza ko Krizo mu buzima busanzwe. Umeze neza. Ni iki gisha? Ibishya ni byinshi. Bruce Melody ndakoze ibitaramo bibiri byiza. Ariko yaratwitse umusaza. Ewana. Yes, nyuma y'ibibazo Bruce Melody yagize igitaramo cyiza i Burundi. Cyane. Nubwo yenda hari benshi baje bavuga ngo yambaye nk'imfungwa z'i Burundi. Sinzi impamvu yabihisemo. Ndetse
na debe neje bundi akora igitaramo iriya myenda ni imfungo z'i Burundi sure ntago nari mbizi nanjye niko zambara noneho na debe nawe yambaye nk'imfungo zo mu Rwanda abantu barabivuze ariko se wamugani tukiraho benshi bibasiye Debeni na Pamela ngo bari bambaye nabi ndetse navuga ngo we yavuze ko ari style yahisemo ubundi abantu bibasiye Debeni bamwibasiraga kubera icyo wamugani n'ubundi kari amabara nk'ayandi nese hose si ibara risanzwe gusa wenda rimenyerewe ku bakobwa ubundi tumenyereye ko yenda nk'umuntu wagiye mu murenge hari ukuntu ashobora kwambara ibintu bibona ko bya-attracting umuntu ariko nyine his star tujye tubyibuka nyine ahora na innovation ariko buriya iyo uri umusitari sibyo nase urabona Jay-Z yambara uko yiboneye si umusitari ndetse biriya nuko yiboneye cyo nibyo yahisemo amahitamo ye rero ntago nayajajinga ariko amahitamo ahubwo benshi nagiye mbona bavuga ngo ririya ni ishyari bamwe ati buriya bari bazi ko kiriya cyana cya Pamela bazagitereta abandi ati buriya hari abari bicaye bategereje ko Debeni azabatereta tibire bya bindi by'abastari none birangiye umusaza yifatiye icyemezo none se kubera iki Meddy yego Meddy batigeze bashyiraho comment nyinshi nk'ibyo ngibyo ngo nyine nibyo nkubwira Krizo man ikintu bita negativity ku kiremwa muntu niko turemye sibyo nakora neza nakora nabi sibyo ni nko kwa kundi yenda ushobora kuba wambaye appareil amenye yawe yenda ari imbere ukazambara kugira ngo asubire inyuma sibyo numva ko ibyo ngibyo ntago byabaye ku bukwe se cyabaye ariko agiye kurongora ariko nyine ku munsi w'ubukwe noneho nyine nicyo nkubwira kuba umusitari tujye tubyemera Krizo nawe uyu munsi hari abari buze kuvuga ati dore ukuntu wambaye ishati mbi n'urugero nanze dore ukuntu wambaye amarinete mabi man iteka ryose nyine umuntu navuga ngo public figure hajya buri binavugwaho buriya niyo nabonye n'abandika ngo Pamela yambaye inkweto ziciriritse none se uriya mukobwa areshya ati oya tuvugisha ukuri Krizo urugero ni nkanjye sibyo urugero rumwe nje niyo najya mu birori bimeze gute ewana bimwe birenze sinakambara inkweto ndende ariko abantu bakurikira GASARO sibyo barakuzi Sandra Shahara twika ni umukobwa mwiza urenze cyane none se reka waze Krizo oya kuki urihisha ahubwo nabandesha nyangambara inkweto ndende none se nyine Pamela nawe yambaye inkweto zireshya nuko yagombaga kuresha n'umugabo ariko icyo nabivugaho iriya myenda ntago ari imyenda rwose yari babereye burya akantu katavuzwe n'umuntu Krizo nawe none arangije arabidobeje nawe abyongeyeho none se sibyo akantu katavuzwe n'umuntu umwe burya hari ukuntu niyo wakwidefanda gute hari ukuntu burya abantu bose baba babibonye ikintu bakagihurizaho ntago ngewe nawe nuriya abantu nka 5 cyangwa 10 bahuriza ku kintu atari cyo ko bari buze kugutuka bamwe ati kubera icyo usebeje Debeni ni ishyari niki uraza guhungirayo uzi ko Debeni wacu duturanye ntamusebya nte ni ukuri kuva iwacu kugera kwa Debeni nta n'iminota 5 irimo rahira iwawe neza ni umuturanyi nase namusebya twikomereze ariko shaho ufite amakuru wa musaza we man hari inkuru nabonye nijoro ni nawe muntu wa mbere nayibonanye y'umuntu bita KEZA Teliski na The Train ndisari amakuru harabuze atashobora ko yafungisha umugabo bita Krizo ubundi ari amakuru tubwiza ukuri nibyo cyangwa se ni bya bindi abanyamakuru ushobora kwicara tu ukabona abantu batari gupostingana ukavuga uti reka nivugire inkuru tu ko bamaze gutandukana okay ubundi nkanje nk'umunyamakuru iyo ngiye gutangaza amakuru nuko hari fact source hari fact hari source mba mfite yego sibyo ndabyemera ntago ushobora kujya gutya ngo utangaza ibintu utazi yego ugomba kugira kuri ba nyiramakuru batanagusubiza ariko hari ibyo shingiraho yego hanyuma ko nabonye kuri Instagram ya Teliski amafoto ya trainer nawe wait gatoya sibyo then na hari icyo navuga hari abashuti babo yego hari abantu babazi sibyo kandi na trainer ndamuzi yego hashize igihe kinini cyane muzi kuva ndumva yaraje nko mu Rwanda covid ijya itangira ndumva ariko yaje mu Rwanda aturutse he ramutipe yabaye hanze reka okay hari abatari babizi nanjye icyo kora naye makuru nanjye ntaye narinzi singiye kukubeshya urumva
yaje mu Rwanda muri covid bura yatozaga abantu ibintu bya bodybuilding abakoresha amasiporo abazungu ndabibona cyane sibyo kuko status ze ndazireba cyane agira ama inspiration course nkunda cyane kuko nanya postinga so ni umuntu ibintu bye bikurikirana hafi cyane rwose ataranakundana n'uriya mukobwa ngo bimenyekane nari muzi twaranaganiraga nta kibazo ntago wamusebya rero twanaganira rega no gutandukana nose no gusebya ko yenda Kenya wese ashobora gutandukana na Kim Kardashian nta n'umuntu utatandukana n'undi muri relationship bibaho nyine ariko biriya bintu njya kubitangaza hari ibintu bibiri nashingiyeho ni nka bitatu narindi ku kazi ndi kureba status ngiye kubona mbona channel ya KEZA na the trainer yitwa KEZA and yes I think mbona trainer yashyize ku isoko ino channel iri kugurishwa 2 millions tavuga ni why kubera iki se bagiye kuyigurisha kandi ya channel yabo ari nka connection yabo n'abafana sibyo iyo batababonye kurumva Instagram ntago bazifatanyije sibyo uretse agira Instagram ye KEZA iye na trainer agiriye sibyo so rero ndavuga kuki bashaka kugurisha channel kandi ariho hari plank nziza bakoreraho hari shabari no muri couple zikunzwe kabisa hari ama filme meza ama content meza bakoreraho so rero navuze ni gute bashobora kugurisha channel yabo yavuze ngo kuri status ye ngo iyi channel iri kugurishwa 2 million no negotiation niko yanditse ubwo nyine niyo yashyize hari fix 2 million no negotiation the next post itiba ngo ama views ifite uburyo yinjiza amafaranga agenda yinjira ya nabyo ndabibona ni gute no channel yinjiza n'amafaranga ni gute bayigurisha yego ariko icyo kintu ntago nase ntekereza gukora inkuru nyine nayo ndi kubyibazaho hashize kanya nanone mbona indi post yiwe ngiye kuyibasomera yidusomere ne buyifite rwose ngiye kuyibasomera yenda n'abadukurikiranye barabona ukuri kwabo kuremo cyangwa se baragira ibyo bakuramo so no kuri channel yenda ikindi navuga niko channel ubu ngubu ntago ama video yabo akiriho gira ngo muze gucekinga ni 0 videos nijoro ko zari ziriho nafashe screenshot nijoro ndayifitiye screenshot sibyo we checking nkishaka iyi message yanditse kuri status yiwe nawe bushaka iyo channel yabo Chareka nirebe kabisa okay ngiye nabigezeho sibyo post ya mbere yaje igira iti relationships have so many ups and downs. Sometimes we broke up and we back together. And I have no regret about that. Ibyo ngibyo bishatse kuvuga icyenda ku bantu yenda bashaka gusobanukirwa mu Kinyarwanda sibyo yagize ati trainer yagize ati inkundo zigira hasi hejuru sibyo yego gutandukana mugasubirana no byiza no musaba ari bibi yego ups and downs sibyo hasi hejuru n'utubazo twinshi sibyo kandi ngira ngo umuntu wese ukunda bibaho yego yes ati kandi ibyo simbyicuza atavuga ati sometimes we broke up and we back together aravuga ati rimwe na rimwe hari igihe dutandukana ubundi tugasubirana tukagarukana mu rukundo sibyo ngira ngo abantu babizi bwa mbere baratandukanye yego barongera barasubirana ahita namwambika impeta ndetse anduva ari tariki 18 z'ukwa kane nibwo yamutereye ivi yego sibyo amwambika impeta ya fiancée then nonanga yasavuga ngo I have no regret about that ati ntago nicuza kuri ibyo bintu yego niko yavuze ku gaposti ka mbere nyine urumva ni post imwe ariko hariho ama parts atandukanye parts eshatu hariho ibice bitatu kuri iyo post yego no munsi yayo ahita yandika ngo noneho ati but after a quiet time aravuga ati ariko nyuma y'igihe yenda runaka you never stop regretting for all those second chances ati ntago ushobora kuregreta kwicuza amahirwe second chance watanze amahirwe ya kabiri watanze ati nyuma y'igihe
ntago ubwo byumvikane rero ko yaba ari trainer watanze andi mahirwe se. Yes, exactly. Na post irabigaragaza ko ari trainer watanze amahirwe ya kabiri. Ati ntago ushobora nyine nyuma y'igihe gitoya ntago ushobora kurekera kwicuza amahirwe ya kabiri watanze. Noneho ahandi hantu rero nase mvuga ati then ahanga sa nkaho agiye kugira inama abantu abajama nyine abatipe bakunda kuba bari muri relationship n'abakobwa. Ahanga yaje avuga ngo guys go hard. Yavuze ngo guys go harder your things because guys go harder do your things because those beautiful girls are going nowhere. Don't kill your vision, be wise. Ibingi bishatse kuvuga ngo ati guys ati basore mwebwe nimukore tu abakobwa mu magambo y'abakobwa beza bahuraho tunaho bazaje. Nimwe nimukoresha imbaraga zanyu sibyo mukore amafaranga. Aba bakobwa beza nta hantu bazajya. Muri make tubavuka buri munsi. Abakobwa beza bavuka buri n'umunsi yavutse sibyo. Urumva yasavuga ati abakobwa beza nta bazajya ati don't kill your vision ati mwikica hazaza hanyu. Urumva be wise mumenye ubwenge smart muri make mumenye ubwenge sibyo. Urumva ikintu yavuze ngo Keza se umukobwa mwiza second chance zahawe ndi ubwo zahawe wereka tubyimagine. Hanyuma ari akantu ni post yiwe and then for the next post sibyo yego yavuze ngo don't be afraid to start over ati wigira ubwoba bwo kongera gutangira. Yenda urumva akora sibyo abakobwa yeza baranagushutse yenda bakakunda ibyo twaho cyangwa se ntago mbizi ku nama yatangaga sibyo ati wigira ubwoba bwo gutangira. Ahangaha atashyiramo name nyine ushatse nawe washyiramo izina ryawe muri iyi post yavuze don't be afraid to start over ishyiremo ku giti cyawe name izina ryawe. Yes ahita avuga ngo this time you are not starting from scratch ati kuri iyi nshuro ntago ugiye guhera ku busa. You are starting from experience. Ugiye gutangirira kuri experience ku bunararibonye. Yes wagize sibyo. Ubwo rero ibyo bintu nabirebye ndavuga ati se ko cano bayigurishije akaba yanditse ibi bintu by'amahirwe sibyo. Najya kuri cano nkasanga nta na video ziriho zabo sinzi nimba wacekinze ngo rero nimba ziriho. None ngiye nahise mvuga ni okay abasitari batandukanye kenshi baranafollowingurana sinzi nimba ariko babivuga cyangwa se bagaseba amafoto bafatanye hagati yabo. Njya kuri Instagram ya the trainer gambere ndareba hose sanga nta foto nimwe ya trainer ya teriski hari sibyo. Hariho yifotoranyije ari muri gym n'abantu ni sibyo mbere kandi zabagaho I think so. Yes then ngiye kuya Keza mbona ziracyariho. Ndavuga okay ibyo rero byose umusore ashaka afashe umwanzuro wo kwanga umukobwa bitewe n'impamvu runaka. So ibyo bintu rero njya kubitangaza rero nibyo nashingiyeho ko biteye ubwoba. Nibyo nashingiyeho. Hari akantu numvishije kuko trainer yaba yari yahuje inzoga byaba ari byo. Yes nagara kwiyahuza inzoga just like ni nk'uko ushaka kugira nk'umujinya yego kuntu ukaba nyine muri izo post izakurikirwaga niyo ngiyo kumwa icupa gutya to. Hanyuma se Krizo intandaro yo kuba batandukana urukundo rwari ruryoshye bari bameze neza baryohewe ubona rwose ari umukobwa birimo uriya mukobwa akundaga trainer na trainer ndetse amukunda ndetse anagaragaza ko amukunda mwambika impeta yo kuvuga ngo will you marry me. Umukobwa rwose aranabyemera ubona yuko aho bigeze ndetse nanu Keza yavuze ati abatutse umugabo wanjye ko yarize aza yanarakaye ari kubiyamubona ko yababajwe n'amagambo bakomeje bagenda avuga kuri fiancé we. None intandaro y'uru rukundo cyaba ari yihe? Bwa mbere bwo bavuze ko ari byo batari bumvikanyeho biba ngombwa ko nyine abantu batandukana tu. No rero like nako kantu k'inzoga narindi kureba post za Laurier then nyine to ndabona hari akananditse ngo hangover. Yes sinzi ngo hangover okay wasanga aho bihuriye
n'ibyo byo kunywa inzoga baruvuze. So intandaro rero nagerageje gushaka amakuru mu bashuti ba hafi. Umwe nabajije yambwiye ko kwa gatanu ubundi barwanye, hari imirwano yabaye hagati yabo. Nyakurwana se cyane da urumva, yambwiye ko ari imirwano yabaye hagati yabo n'abantu babashuti babo barabizi. Bararwana ibyo yakurwana. Nese abantu bagiye kurwana bari hari umuntu uri hafira ku buryo wamenya ngo abantu barwanye. Nese ubungu iwawe mu rugo urwanye abaturanyi ntibamenya cyangwa se abashuti. Noneho ndamubaza ni se barwanye bapfike mu by'ukuri. Arangira ati byo ntabyo nakubwira. Nyakurwana biri serious. Kurwana biri serious. Bati byo nibyo ntabyo nakubwira. And then ndavuga nti rero singoma guhagarara gushaka amakuru. Reka nze nkomeze nshaka amakuru. Trainers na uriya KEZA se so mu ruhangora simbizi no bari nko mu ruhango wabo maybe yeah. Rero ari umushuti wanjye urumva baziranye guhera kera byadanje. Baraniganye baranicaranye like ibintu nk'ibyo. Ndamuhamagara ndamubaza se bro meze bite sawa. Ati se ndamubaza se ibi bintu bya trainer na KEZA bimeze bite. Ambwira ati ntabyo nzi. Ndambwira ati ntabyo uzi. Nese ntago ufite amakuru yuko batandukanye. Arambwira ati wapi ndahubwo yame. Ndamubwira nti rero ibintu maze kubona ngewe ni ibimenyetso bigaragara yuko bashobora kuba batandukanye nanone. Ndamubwira ariko se mana wowe kumuzi ubundi bakunda gupfa iki. Arambwira ati hari umuntu wigeze kwambika KEZA impeta bwa mbere ya trainer muri 2019. Sinzi ngira ngo n'amafoto ku bitangazamakuru numva yarasohotse sibyo. Ati uwo muntu ashobora kuba ari we ugaruka muri relationship zabo. Kandi iyo metare mwambitse ni babane. Ariko none se reka nkwereke. Ushobora ex wawe se ntashobora kugutereta. Birashoboka ariko yarabonye warambaye impeta se buriya rimwe na rimwe ntava ku bintu by'impeta by'abastari twasigaye mbona rero no gutwika. Ibintu by'impeta nuze Bijo se ntiyambaye impeta 3. Bijo yambaye impeta 3 exactly abasore babizi. Ako nyine ashobora kuba bari batarabe bikaba ngombwa nyine y'ukuri abarikana agafata akazabona uwe. Yenda nawe wasanga wa mbere yaruwe. Yaza kubuwe rero bari kubana ntago bari gutandukana. Ariko na trainer ntago bigeze babana. Harugeze babana se? Hoya ntago barabana. Ubukwe ntago buraba. Iyo ubukwe butaraba rero umuntu aba yemerewe guteretwa. Sinzi ahubwo ni impamvu abantu basigaye bambika impeta abandi bikamara igihe umwaka ugashira. Nose ubambitse impeta y'iki kweri? Ni kibazo. Abastari rero no babikoresha no mu buryo bwo no gutwika da. Rero uwo mucuti wanjye kumuvuga izina. Oya no muvuga izina wakabyara. Byari bincitse neza. Oya no muvuga izina. Yes. Oya uwo mucuti wanjye yambye ati ndumva ibyo bintu nibyo nagiye numva bikunda kugaruka. Uwo mugabo akomeza atereta KEZA nanone kandi byararangiye nyine batarabanye. Byararangiye. Ko byaba ari ikibazo. Yes. Hanyuma usanze bataratandukanye wa muhungu we ko wajya bakakujyana mu nkiko. Batatandukana se. Nase cyane ubu ngubu ntago bari kuyigurira. Bashaka ko yagiye mu zindi business. None izo as a second chance se baregretinga nizimarike. Hanyuma amakosa ubwo akaba ari ayande. Amakosa? Oya amakosa yose nayamenya. Kubera ko ntago wapfa kuvuga amakosa buriya nubwo trainer yavuze ibyo ngibyo sibyo ushobora no gusanga nawe hari amakosa afite. Sibyo ntawe twayashinja kirikabo ku giti cyabo nibagenda bakavuga ati byagenze gutya bimeze bitya sibyo. Yes. Ko byaba ari ibibazo. None se abadukurikiranye jya kuri channel yabo urebe ko video ziriho. Cyangwa se bikore.
mbwira impamvu bashobora gusiba zira prank zabo. bari banafite nuze content ziryoshye 28 content iryoshye cyane. bari bafite content iryoshye cyane kabisa. Bari bamaze kugira ewana bakunzi benshi cyane, kandi nzi neza ko benshi bakundaga iriya couple nyine, ariko satani yahagurutse nyine nuko bigomba kugenda. Ngira ngo nawe wabibonye ariko ntago ndi kwishacinga nge nkayibura. Ukayibura cyane ntayiri. Ndi kubona ibiganiro bagiye bakora ku yandi ma YouTube, ahubwo ku ma YouTube umanutse gato ukomeje ukamanuka gato hari urayibona sibyo? Zana nkurebere KEZA and the trainer uratibona. Reba connection igukundira. Okay. Ayo tennis kuyikureho. Okay. Ntago byoroshye. Urukundo rwo kuri media rimwe na rimwe ari igihe nyine bitarangira neza. Byaba byiza rero rimwe na rimwe abantu bagiye bigira mu rukundo rukigumira mu gikarito, kuko kuba ibyamamare rimwe na rimwe gushyira urukundo rwawe rukaba exposed, ariko hari igihe birangira nyine n'ubundi mutandukanye. Nta kibazo bikarangira n'ubundi mutandukanye, n'ubundi urukundo rwanyu rukongera rukajya ahandi. Abantu batandukanye, yaba ari abantu batazwi kuri uyu munsi ntabwo byari kumenyekana, ariko kubera ko ari abantu b'iyi mihanda nyine biramenyekanye nyine ko umuntu bita KEZA na trainer batandukanye. Kandi ikintu mbashingira mvuga ibi bintu buriya bwa mbere batandukana ntabwo bika ko ari trainer wabipostinze. Yego, kuri stati ya Instagram naho yapostinze kuri WhatsApp. Hanyuma we kubera icyo utigize ugira amatsiko umubwira ati se byagenze bite umuntu bita KEZA mwatandukanye? Namuhamagaye numva nimero ye ntiri gucamo, nta kintu ari gukora. Ariko fact nabonaga sinzi rwose igiye ko mbibona mu buryo nabicukumbuye. Hanyuma se umuntu bita KEZA akaba postinze amafoto ari nko gufenta abantu cyangwa se? Erega KEZA nubwo yenda afite icyo kibazo yuko yenda ashobora kuba ajya muri ibyo, hari nk'abantu yenda bashaka kuba bamutesha nk'umutwe urugero. Ako KEZA man uko bibona KEZA akunda trainer. Yego, hanyuma se bikaba ikibazo ari cye none. Ariko nyine urumva nk'umukobwa w'umusitari ujya muri media cyane ntago wabura abantu bagutesha umutwe. None se iryo ryaba ari ikosa rya KEZA cyangwa se ahubwo usana hari ashobora kubigiramo ugasanga bimuteje ikibazo. Erega gukundana nizera ko urukundo sibyo bakabaye hagati y'abantu babiri ntibajye kurushyira hanze. Yego, kereka nimba mushaka nko gutwika kuzamura showbiz nyine gutwika kuri showbiz. Ibyo ngiyo byo ni ibintu byiza. Urana Ariel Ways na Juno bagikundana urana ko hashyaga sibyo. Yego, ariko ku bantu bakundana bafite n'imishinga yo kubana natekereza yuko utabijyana mu itangazamakuru, kubera ko uwo mukunzi wawe werekanye hari benshi bamureba, kandi umuntu agira amarangamutima, yagira n'intege nkeya mu buzima zishobora gutuma yenda agwa mu gishuko runaka. Yes, ndizera yuko uramutse uhayidinze umuntu wawe cyaba byiza kuruta uko umwereka isi. Rega KEZA ni mwiza, trainer ni bogari. Urumva rero kugira ngo babone abantu babakunda yenda baturutse ku ruhande, kuba KEZA yakundwa n'umujama akamukunda byahatari kandi byanyabyo si gitangaza, kuko yamubonye kuri social media. Kandi na trainer nawe kubona umukobwa wamukunda nabyo si gitangaza. Muri make nyine ni ugufata icyemezo ukavuga uti ngiye mfashe icyemezo meshe kamwe nta kundi nyine. Wakamesa gute se ujya muri media? Abajya muri media bose se niko bagomba kumesa tubiri? Abajya muri media benshi ntibiramba cyane. Ntago byoroshya no makuru. Reka duhamagare KEZA nawe numve icyo abivugaho. Ushaka gusanga
Hello. we Keza bite? ni byiza. Meze neza. Ndi mu kiganiro hari amakuru ashaka kukubaza. Ninde? Ni GASARO TV Sandra. Hari umuntu wari waje kuduha ikiganiro ariko nje nago nkunda kumva uruhande rumwe. Niyo mpamvu mpamagara umuntu kugira ngo balansinge inkuru yanjye. We ari kutubwira ati mfite amakuru ko trainer na KEZA batandukanye. Ayo makuru yabariyo. Ninde waje muri icyo kiganiro? Ni umutumirwa w'umunyamakuru. Okay. Naringize wenda numwe muri twebwe anyway. Oya yagendeye no kuri post za trainer yuko muri kugurisha YouTube. Mbese none se abantu ntibagurisha company ibyo si ibintu bisanzwe. Hanyuma zira post za trainer ko zidasanzwe teriski. Umuntu areka posting ibintu byose ashaka. Abakotsa b'amamemes atandukanye umuntu posting ibyo ashaka ahubwo sindi kwibaza impamvu muri kwita cyane ku byo umuntu postinga. Keka ni hari ikindi enda mwabamo. Kuri Instagram ye ko yagusibye. None se gusiba umuntu ntabwo ibyo byerekana ko umuntu ari bitandukanye n'undi cyase bari kumwe yo. Kandi uri fiance. Ari n'abantu bakundana ariko badapostinga. Ariko ke nawe urumva muri aba fiance ibijyanye byose turabibona show zawe nawe. Maybe hari ubundi byo dushaka kubikora. Mushaka kubikora. Kiburi gihe mureba ariko batenega. Oya ntago ari byo twifuza KEZA. No kuri turabakunda nago twifuza ko mutandukana ntago nubwo ari byo byadushimisha. Oya binabaye ni ibintu byo ngibyo bibaho Ni ibintu bisanzwe. Ariko rero ni ibintu bisanzwe na abantu baratandukana. Yego. Ariko rero nta nubwo biba ari itegeko ko niba umuntu yapostinze aricyo cyerekana ko umuntu akunda undi sinzi nimba ubizi. Ntabwo gupostinga umuntu aricyo cyerekana urukundo. No kutamupostinga sicyo cyerekana urukundo. So hari ukubikora kuko wumva kuri muri mood yo kupostinga umuntu. Yego KEZA. Umigiye wumva ukeneye kuri newinga page yawe n'igihe biba ngombwa ko muba mwatandukanye ugasiba. Ayo ni makuru niyo tuba dushaka rero KEZA. No kuri turabakunda. Imana ibaha umugisha ubwo iyo ni navuga ni view yawe. Oya nta kibazo ariko rero like nimukagendere kuri poste z'umuntu. Uko binabayeho biriya biba ari page ubuse bayibye umuntu ariho mutatandukanye cyangwa bayibye umuntu amafoto akiriho like bibye page amafoto akiriho kandi mugatandukana ayo mafoto se ntiyagumaho. Ariko ke ni byiza nyine ko natwe tubabaza urumva se nabankoza akantu keza kugira ngo wenda ni keza cyane ariko like nge ntabwo nkishaka gushyira like nuza yanjye hanze. Uzagenda unabibona ariko by the way yego na n'ibintu byinshi nshaka kubivugaho. hari abo nabonye batangiye kuvuga ibintu byinshi nimba ari byo ntibabitegereze bibeho kubera ko like babibone kubera yuko no gutandukana ntago nta gitangaza kirimo. Nta gitangaza kirimo. Iyo abantu badahuje baratandukana bagakomeza ibindi cyane. Nimba akazi bari gukorana katari kugenda baragurisha bakakora ibindi. Muri byamamare rega KEZA ntukababazwe n'abavuga kuko muri mbabaye sweetheart. Muri byamamare nyine KEZA iyo waje kuri imihanda nyine nukwihangana. Wemera buri kimwe cyose kije Ça merci beaucoup. Nicyo wabwira trainer? Agira ibihe byiza. Uramukunda cyane? Sorry? Kutamubwiye uti ndamukunda cyane. Ibyo ni ibintu hagati yacu. Ntabwo ari ibintu byo kujya kumubwira kuri KEZA ibihe byiza. Merci mama. Merci nawe. Ngaya magambo umuntu witwa KEZA tubwiye ati ngiye ngomba kurinuyinga ubuzima bwanjye ntago tukifuza kujya muri media. Urumva we aracyemeza ko we na trainer bakundana. Erega no kuri Instagram ye
Yego. Instagram ye n'ubundi trainer ntago yavuye yose nabivuze se ariko kuri trainer nta kintu kiriho. Yego. Hanyuma none ko Keza we akemeza ko na trainer ndetse urumva ko ababajwe cyane n'amagambo mukomeza kugenda cyangwa se bamwe mutangaza kandi ari bihugu. Ariko se yenda ko badukurikiranye sibyo bakurikiranye ikiganiro cyawe oya yavuze ko Keza wait gato sibyo murumva nta kantu karimo yigeze se yemeza ko bagikundana kucyo avuze ngo niyega niyo byabaho ngo nta birenze ariko nanone avuze ko ari imishinga ngo twakoranaga ngo bishobora kwanga mukajya mu bindi sibyo ese mu by'ukuri wowe kubyumvisha uburyo kuganiriye sibyo urumva ngiye numvisha bashaka ko babikoze bashaka ko abantu tubavuga yego bavugisha abantu kuko bari kuvuga ati twebwe turashaka guhindura ubuzima bwacu kundi bitari uko abantu babitekereza we gatoya sibyo we arashaka kubihindura kubera iki se we nimba ntuze yakuyeho amafoto kubera iki watayakuyeho kandi ari ubwa burenganzira bwabo nyine ariko babishaka we yavuze ku giti cye ashaka kuri new page we kandi yavuze ko ari ubuzima bwe adashaka kuzongera gushyira muri media ntago yigeze yirenewinga trainer aracyariho right ntago yigeze yirenewinga ahubwo iya trainer niwe wayirenewinze yiwe ariko nyumva none se Keza yaba ari umwanzo bafashe bose hamwe hari icyo nibaza Keza sugo yabari guhisha amakuru yuko batandukanye Keza ibyo ari byo byose ntago yahisha ayo makuru ni umukobwa uri open reka dutegereze iminsi 2 turareba sibyo oya nkaho uganire nawe sibyo ntago byoroshye usura umunyamakuru yego uganire nawe mu by'ukuri urumva bakikundana kangahe kwijana gereranyije bashobora ko bagikundana 90% uramubwiye ati mubwira ko umukunda oya ndavuze ati ibyo biri hagati yacu ashaka ko wenda atari adashatse guhita bivugira kuri media ko wa mugani ahandi se ko yabivuga ngo ndamukunda ngo gira icyo mubwira gira icyo mubwira akavuga ati ndamukunda niki imishinga yabo barakunda kuyivuga bashaka ko bagiye kujya ngo mu yindi business nkuko Teliski abitubwiye tegereze iyo business ni couple nkunda cyane byatari kuko ni couple iri muri couple izikitegerezo muri iki gihugu cy'u Rwanda urebye uko yenda ba Debeni ba Medi ashano kuri couple yabo nayo nabikundaga cyane Knowless na Crema sibyo nabo bazaho hafi sha bafite kapo nziza pe no kuri nanjye nayikundaga iriya couple yabo ariko nimba uwo mwanzuro rero bafashaho kugira ngo bikore muri media nabyo ni byiza nabyo byaba ari byiza byabafasha kubaka kuko bakomeje kujya muri media ni ikibazo ni hahandi nyine izo fight ziza hanyuma turamutse dusanze bakiri kumwe Krizo bakiri kumwe ariko se post za trainer sibyo ntago nazibasomeye yego ninge bazanitse se hoya kandi mwibuke nawe aravuze ati umuntu posting ibyo ashaka ubwa mbere bajya gutandukana trainer ubwa mbere bajya gutandukana trainer yanditse gute kuri Instagram yiyo si post yashyizeho yego nubwo ntayibuka neza yavuze forget ibindi simbishaka kubishyiramo cyane yandirimba Kenisol ya Kenisol ntago byibuka se avuga ko yarakumbuye kuba single n'ubwa mbere byaciye kuri post kandi n'ubu ngubu niba bumvishe neza Keza ntago yemeje yuko baci muri relationship sharika dutegereze gusa iri akapo nzi neza ko twayikundaga turi benshi cyane Imana ibiturinde kumva ko aya makuru ari ay'ukuri byibuze dusange navuga ari igihuha pe sibyo nukuri oya nyine biyunge basi batwereke ko cyari igihuha nanjye nababara na trainer yatanya bivuga ngo relationship have ups and down rimwe bimeze neza ubundi bimeze nabi sibyo yenda bashaka no kongera kwiyunga awamenya ariko bidakuyeho yuko umusaza yabishyizeho man ibyo byari bya Krizo navuga ngo niba ko ari byo wa mugana ari cyane bakundana bikarangira nyine no gutandukana ni ibintu biri simple ariko nanone urugo rw'umugore n'umugabo nka fiance we nyine
nibabona ko baganiriye bakabona bahuza byaba byiza bakomezanyije kandi batanakomezanyije n'ubwo buzima nyine. Turagushimiye cyane, Imana igumugisha, ukomeze igira ibihe byiza. Bakurikirane kuri 1K Hills Beauty. Yes, 1K 1 ya rimwe 1K Hills gutyo mu byumva nyine uzajya utibona nyine. No kuri website yacu bagiye basura amakuru abariho naribe. Urakoze cyane Kristo, Imana igumugisha. Ciao, bye. Waruri? Okay, nagira ngo ntanga ubutumwa. Hari ikintu nshaka muri no minsi kuzajya mvuga. Ndashaka abantu bongera bagakundana. Sibyo? Buravani ajya kugenda. Yaravuze ngo nibyo yo shano ko nyine birababaje, muratubabaje ariko nyine twabakundaga ariko mu biganiro. Nese trainer niba atari banga impamvu yabari yihe? Nta kintu nabivuga ibyo ngibyo. Ni impamvu zanyu mutumvikanye. Okay. Yawe. Hanyuma se nyuma yo gutera ivi none ubwo ngubwo birangiriye aho ngaho trainer? Cyangwa se murabiganiraho mukora ibiganiro musubirane uko abakunzi banyu twese tubifuriza? Ngayo nguko akaba arakubye umusore wacu trainer. None se KEZA yakubwiye kandi nakubwira ngo baracyari kumwe. Trainer ntakubwiye yuko byarangiye tayari. Hari ikintu ukeneye se? Come on, nta kundi. Filime irizinze nyine the trainer we gusanye man no aravuze ati no kubivuga ibi bintu man nanjye rumva ntago babinshimishije pe. Gusa yene nk'umunyamakuru bagomba gukora akazi kanjye sibyo? Oyerega n'abantu baba bakeneye kumenya amakuru y'abantu. Yo kumenya tese trainer teliski bimeze bite ko tutari kwabona isebe kugusha YouTube channel kwere impamvu ndizera nta cyaha dukoze kandi twa balance impande zose. Thank you so much kabisa. I'm professional. Niga? Yeah. Niko bigomba kugenda. Gusa tubasabire ntago tunezerewe ntago twishimiye. Yenda burese azabona yenda indi next azabona undi umukunzi mushyashya mwiza cyangwa se banaganire basubirane nicyo twakanabifurije. Biragoye. Fambeso ko yabaye. Biragoye. Oya ariko tubasabire dusenge bashobora no gusubirana ni nacyo twifuza. Ari trainer ntago tumwanga, ari teliski ntago tumwanga, ni couple twakundaga cyane ariko ubwo ni ukuvuga ko KEZA rero ibyo yatangaje we ko nyine gusa nyine ndangira ariko trainer anavugisha n'ukuri ayisavu nta nibyo guca ku ruhande ati oya se yacyumbivugaho naki waravuze ati nibyo pwe nta kindi nongeraho. Gusa nyine nisegure kubona akomerekeje muri iki kiganiro nimba aranavuze nabi bambabarire sibyo? Nanjye nibyo nagombaga kuvuga nabonye kandi turijisho rya rubanda muri showbiz ni nakubyumva nka Kristo. Ngewe ibyo nabonye iminyeso nabonye byanyeretse yuko batandukanye. Okay. Rimwe bimeze neza ubundi bimeze nabi sibyo? Yenda bashaka no kongera kwiyunga awamenya ariko bidakuyeho yuko umusaza yabishyizeho man. Okay, ibyo byari bya Kristo navuga ngo niba koko ari byo wa mugana ari cyane bakundana bikarangira nyine no gutandukana ni ibintu biri simple ariko nanone ari urugo rw'umugore n'umugabo nka fiance we nyine nibabona ko baganiriye bakabona bahuza byaba byiza bakomezanyije kandi batanakomezanyije n'ubwo buzima nyine. Turagushimiye cyane, Imana igumugisha, ukomeze igira ibihe byiza. Bakurikirane kuri 1K Hills Beauty. Yes, 1K 1 ya rimwe 1K Hills gutyo mu byumva nyine uzajya utibona nyine. No kuri website yacu bagiye basura amakuru abariho naribe. Urakoze cyane Kristo, Imana igumugisha. Ciao, bye. Waruri? Okay, nagira ngo ntanga ubutumwa. Hari ikintu nshaka muri no minsi kuzajya mvuga. Ndashaka abantu bongera bagakundana. Sibyo? Buravani ajya kugenda. Yaravuze ngo nubwo abantu bavuga ko urukundo rutakibaho, abantu bakunda kubivuga ko cyane urukundo rutakibaho. Bavuga ko ari amahomvu. Man nibyo na amahomvu sibyo? Abantu nibongere bakundana man sibyo? Ngewe
nkundane nawe nta kintu nkwitezeho ko ngomba kuguprofitaho nkukunde just for love twongeye tugarure urukundo mu bantu sibyo amen yes urukundo ruriho ahubwo ni turwimakaze cyane turugaragariza abantu bakiriho sibyo bano abantu bari kugenda ugasanga sometimes tuberetse urukundo ko bagiye ariko ntago ari byiza twereke urukundo abantu bakiriho dukundane ntacyo dushingira ukunde mugenzi wawe nashaka we ntagukunde maybe ariko cyo nshishikariza n'urukundo we ntagukunde ariko wowe umukunde amen message nziza cyane kabisa kandi twakuramo isomo yes bye bye ciao agasaro fans wari wabona company ikugurisha imodoka yarangiza ikayiha akazi kakwinjiriza wigaramiye iyo ni swatas ku masezerano ashobora kugera ku myaka 3 amafaranga mwumvikanye uyasanga kuri konti yawe buri kwezi ukagaruza yo waguze imodoka ku nyungu ishobora kugera kuri 60%. Tunakodesha amamodoka harimo umushoferi cyangwa yonyine. Dusanga aho dukorera munsi ya gare yo mu mujyi downtown ku muhanda uva Statistique ugana hahoze gereza nkuru ya Kigali, ku mbuga zacu @swatas no kuri 0787 024 513. Swatas,